si mu gitabo cya Bibiliya gusa kuko uretse abakristo n'abayisilamu, ubwo ndavuga Quran, igihugu cya Israel mu kizi nk'igihangange n'udafite ukwemera mvuze haruguru ntiyashidikanya ku bushobozi bw'ubutasi bw'ikigo Mossad. Nyamara ibintu bigira ba nyirabyo kuko haba Israel na Mossad bifite uwabishinze, ari nawe tugarukaho none, Bwana David Ben Gurion. Mu bantu b'ibihangangije nabagarutsweho cyane mu kinyejana cya 20, tuzakomeza kugenda turebamo ab'ingenzi mu biganiro bizakurikira. Musa mushya wa Israel n'abayahudi nyuma y'uko nabo bahaye igihugu bagatura bagatengamara nyuma y'imyaka myinshi barabaye ingaruzwa mu heto z'amahanga. Kuri bamwe ni igihugu cy'isezerano, igihugu ibitabo by'Iyobokamana bishimangira nk'iki gitinyiro, igihugu cyaharaniwe imyaka 400 yose inarengaho gato kugezana n'ubu kigiharanirwa kirindishijwe inkoni y'icyuma Mossad na IDF. Iyindi sura ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu burasirazuba bwo hagati nk'uko abenshi mu basesengura politike babibona. David Gurion yaragiye kwihakaza atazi neza yuko azahonoka, kuko nawe byanga byakunda yatekerezaga ibyari byaragwiriye umusekuruza wabo. Ese byaramuhiriye cyangwa nawe igihugu yakibonesheje amaso ahirengeye atagikandagiyemo nk'umukurambere wabo wa kera Musa? David Ben Gurion, iri zino uraza kuryumva kenshi mu matwi yawe mu minota yose iki kiganiro kiri bumare. Umugabo Israel, Mossad ndetse na IDF bikesha kuba bihagaze maginga ya nkuko gihanga ngoma ijana yahanze urw'imisozi igihumbi. Benshi muziki iyi leta yashinzwe ku mbaraga za UN, umuryango w'abibumbye, ariko se mu by'ukuri niko kuri konyine? Turebe hirya y'imboni dusesengura ikigira Israel kimwe mu bihugu bike bishya ku isi. Nge wumva ndi Romeo Thierry ya Rwema, iyi ni Intsinzi TV. Christian Bizimana yamfashije mu itegura ry'iki kiganiro. Hirya y'imboni tuzajya tukugezaho ubusesenguzi ku bucurabwenge bwimbitse kandi butandukanye, haba muri politike mpuzamahanga, ubutasi, diplomasi, amateka y'ibihangange n'ubwami bwabaye ku isi, taktiki z'intambara zayogoje zikanahindura isi dutuye, iyobokamana ndetse n'imyidagaduro, ntibagiwe na filozofi. Ku busabe bwanyu kandi twabategurira n'ingingo mwifuza ko tugarukaho kuko duhari ku bwanyu ndetse no kubera mwebwe. Uretse YouTube comments, wananyuza igitekerezo ku rubuga rwacu rwa Twitter tukabana umunsi ku wundi. Mwibutsa ko ari Intsinzi TV. Abayahudi ku isi na magingaya bazwiho ubuhanga buhambaye, ubucakura, ubutasi, ubuhangange n'abaturage bizirika ku ntego yabo bagahangana n'ushaka kubamenesha ngo bomongane. Si ibyejo mu gitondo ariko, ndetse umwe muri bake babikesha ubiri inyuma, ahanini ari nawe tugiye kuganiraho, ni Bwana Minisitiri w'Intebe David Ben Gurion. Uburyo yabashije guhuriza hamwe abayahudi akabumvisha ko bajya gushinga igihugu cyabo bigengaho, akabajya imbere arwana ku ruhembe rw'umuheto bagasubirikana hani nkamusa bavana mu Misiri. Ben Gurion n'abayahudi muri rusange gusubira ku butaka bwabo byari inzozi, dore ko bari bamaze imyaka isaga 1500 barota kongera gushinga igihugu bigengaho. David Ben Gurion yavutse tariki ya 16 Ukwakira mu 1886, avukira mu gace ka Plonsk mu bwami bwa Polonye bwabarizwaga mu bwami bw'abami bw'Abarusiya, Russian Empire. Avuka kuri se w'umuyahudi wari umunyamategeko Avigdor Gran, washakanye na Shendel nk'umufasha, akaza kwitaba Imana ubwo Ben Gurion yari afite imyaka 11 y'amavuko yonyine. Inyandiko zabonetse mu gihugu cya Polonye muri 2003 zagaragaje ko Ben Gurion yavukanye n'undi muvandimwe we bari impanga, ariko iyi mpanga ntiyabashije kurenga umutaru kuko nyuma y'ivuka ry'isi itamuguye neza. Ku myaka 14 y'amavuko gusa ari ingimbi, Ben Gurion hamwe na bamwe mu rungano rwe bishyize hamwe batangira gukwirakwiza amatwara n'ibitekerezo bya Giheburayo ndetse no kumvisha abandi ko bagomba gusubira ku butaka bw'abasekuruza babo mu burasirazuba bwo hagati. Mu 1905 ubwo yari afite imyaka 19 yari muri kaminuza ya Varsovie, yinjiye mu ishyaka ry'abakozi ry'abayahudi ryaharaniraga demokarasi n'imibereho myiza. Ubu nibwo noneho Ben Gurion yaratangiye kuzamura amarere cyane nk'impirimbanyi yo kwishyira ukizana, ari nabwo yatangiye kugaragara mu mvururu z'impindura amatwara. Ibi ngibi byaje kugera kure kugeza hanabifungirwa ubugira kabiri kose nyuma yo kwijandika mu mvururu za Bolshevik mu Burusiya zabayeho muri iyi myaka itangira ikinyejana cya 20. Mu mwaka w'1906 hashize umwaka umwe gusa ntiyacitse intege ubwo yafashe icyemezo cyo kujya mu burasirazuba bwo hagati maze yerekeza mu mujyi wa Yerusalemu
icyo gihe wari uri mu maboko y'ubwami bw'abami bwa Ottoman. Ibi ngibi babikora mu rwego rwo gutata uburyo aho hantu bazongera kuhigarurira, nubwo bitari byoroshye na gato, ariko ikinyotera cyo gutaha bakava ishyanga kimukurura kurenza ibindi. Ibi ngibi abanyarwanda babaye impunzi bahita babyumva neza cyane, kuko bazi uburyo ubuhunzi buryana. Mu mwaka w'1911 Gurion yerekeje mu mujyi wa Tesaloniki, umwe mu mijyi yari ituwe n'abayahudi benshi muri ibyo bihe. Ikintu cyonyine cyatumye yinjira muri uyu mujyi yari ururimi, kuko yashakaga kwiga ururimi rw'abanyaturkiya kugira ngo abashe kwiga amategeko muri kaminuza. Akimara kurumenya neza mu mwaka w'1912 yahise akomereza mu mujyi wa Constantinople, aho yahise yinjira muri kaminuza ya Istanbul. Akandagiza ibirenge muri iyi kaminuza yari kumwe n'inshuti ye magara y'umuyahudi Yishak Ben Zvi, wanaje kuba perezida wa Israel mu myaka y'1950. Muri iyi kaminuza ni nawe yafatiye izina rya Ben Gurion, dore ko mbere atari ko yitwaga. Uti yari nde? Mbere yuko yitwa izina n'ubundi yari afite izina ry'umuryango ise yamuhaye, David Gran. Ben Gurion rero ryo yari komoye ku mugabo w'umuyahudi wamenyekanye cyane mu myaka ya mbere ya Yezu Kristo, wahanganye cyane n'abaromani yanga ko bakwigarurira Yerusalemu, Yosef Ben Gurion. Hari mu gihe abaromani bayobowe na Kaisar Auguste barimo bigarurira ibice bitandukanye by'isi babyomeka ku bwami bwabo ngo babe bihangange. Mu 1914 Ben Gurion wari usigaye akora nk'umunyamakuru muri iriya myaka. Intambara ya mbere y'isi yamusanze ku butaka bw'ubwami bw'abami bwa Turkiya, Empire Ottoman. Ariko icyo gihe yari yaragarutse mu mujyi wa Yerusalemu, maze intambara igitangira we n'umusangirangendo we Ben Zvi batangira gushakisha abasore b'abayahudi ngo binjire mu itsinda ryihariye ry'abasirikare b'abayahudi gusa, kugira ngo barwane ku ruhande rw'igisirikare cya Turki Ottoman. We yabonagamo icyizere cy'ejo hazaza h'abanya-Isiraheli. Iba hanini nta kindi rero yabikoreye, yari mu rwego rwo gutangira gutoza ingabo yazifashisha bibaye ngombwa ngo bagaruze igihugu cyabo, kuko nk'uko nabikubwiye haruguru, mu mitekerereze ye yumvaga yuko hazaza h'abayahudi hari mu biganza by'abanya-Ottoman. Kubera izi mpamvu z'intambara yaje kwisanga ajyanywe mu Misiri hari mu kwezi kwa Werurwe 1915. Aha ntiyahatinze kuko yahise yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yamaze imyaka 3 yose. Nawe kuba muri Amerika bibyaza umusaruro, dore ko byamufashije kuzenguruka mu mijyi igera kuri 35 mu isi yose, akangurira urubyiruko rw'abayahudi kwinjira mu mutwe w'abasirikare b'abayahudi barimo barwana ku ruhande rw'ubwami bw'abanya-Ottoman. Mu ngendo yakoze abagera ku 10,000 baramwumvishe bifatanya nawe. Abenshi muri aba baje kurwana ku ruhande rwa Turkiya mu ntambara ya mbere y'isi nabari bibumbiye mu ihuriro ry'urubyiruko rw'abazionist ryitwa Hekalut. Ariko mu kwezi k'Ugushyingo mu 1917 ubwo intambara ya mbere y'isi yari irimbanyije, guverinoma y'Abongereza ari nayo yari ihanganye n'ubwami bwa Turkiya Ottoman mu burasirazuba bwo hagati, mu kubona basumbirijwe cyane ku mayeri ya politike n'amakuru bari bafite ku itsinda ry'abayahudi barwaniraga Turkiya, yashyize itangazo ku mugaragaro ko ishyigikiye ko habaho leta y'abayahudi muri Palestine mu kiswe Balfour Declaration. Ni igikorwa cyitiriwe Arthur Balfour wari minisitiri w'intebe w'Ubwongereza muri kiriya gihe cy'intambara ya mbere y'isi. Rikijya hanze, iri tangaza abazionist aho bari hose ku isi, ndetse n'undi muyahudi wese washakaga ko habaho leta ya Isiraheli bahise baribona nk'iturufu ya bwana y'ipiki mu makarita ya casino. Ben Gurion nta gushidikanya no kureba inyuma yasezeye mu Turkiya haranira inyungu ze, nk'uko bizwi cyane ku bayahudi iyo hajemo guhitamo Isiraheli ibindi byose biza inyuma. Yahise atangira gushyigikira Abongereza mu buryo butunguranye. Abayahudi bose barimo barwana ku ruhande rw'abanya-Ottoman bahindura uruhande ako kanya biyunga n'ingabo z'Abongereza, ku buryo ingabo z'Ubwongereza zahise zishyiraho legion y'ingabo z'abayahudi gusa mu gisirikare cy'Ubwongereza, Jewish Legion. Ben Gurion we gusa ntibyamuhiriye cyane kuko atabashije kurwana urugamba rwo kwigarurira Palestina, bitewe nuko yari arwariye mu bitari Cairo, ibikomere yakwiye ku rugamba rwanira abanya-Turkiya. Byarangiye n'ubundi intsinzi yerekeje ku ruhande rw'Abongereza. Intambara ya mbere y'isi irangiye, Palestine yisangana none mu maboko y'abagashaka buhake b'Abongereza, ariko noneho bagomba guturana n'Abayahudi ku butaka bategetswe gusangira n'umwanzi wabo w'ibihe byose kuva na mbere y'amazi ya Nyagasani. Nkwibutsa ko turi kureba nyirizina urugendo rwa Isiraheli mu kwigarurira no gushinga igihugu gishya, ariko ahanini ukibaza niki cyateye Abayahudi kwisanga nta gihugu bafite ku isi, kandi kubasoma Bibiliya muzi neza yuko Imana yabahaye igihugu cy'isezerano. Reka nkwibutse gato n'ubundi nifashishije Bibiliya ahavuga ko nyuma yaho banze kwakira no kwemera Mesiya, umwana w'Imana woherejwe kubacungura, ngo Yezu nyuma yo gutangwa na Yuda azamuka agiye Yerusalemu yaba yaritegereje Yerusalemu ndetse akanayiririra, aribwo yavuze ko nta buye rizasigara rigeretse ku rindi mu mujyi wa Yerusalemu. Byumvikana ko n'igihugu kitari gusigara. Wabisanga mu gitabo cya Luka umutwe wa 19 ku murongo wa 41 kugeza ku wa 44, no mu gitabo cya Matayo umutwe wa 21 umurongo wa 18 kugeza ku wa 22, ahavuma ndetse akumisha igiti cy'umutini cyanze kwera imbuto, akabikora mu marenga yo kumvisha Abayahudi ko banze kumwakira bityo bazavumwa. Gusa muri Luka mbere y'urupfu rwe noneho
araberurira ntacyo abahisha, akababwira yuko nta buye rizasigara rigeretse ku rindi kandi ko batazabona amahoro ukundi. Aho yari muri Bibiliya. None reka njye mu mateka nifashishije inyandiko ya Dr. Michael Aviona. We none agaragaza ko nyuma y'imyaka 40 yeza avuze ibi neza mu mwaka wa 70 mu ntambara yiswe Romano-Jewish War yamaze imyaka 70 n'ubundi kugeza mu mwaka w'1936 nibwo abaromani bigarurira Isirayeli na Yerusalemu mu gitero simusiga kitasize n'iyonka, maze baratatana bakwira imishwaro mu mahanga. Kuva icyo gihe byari bigoye kubona igihugu kitabarizwamo umuyahudi, ndetse mu bushakashatsi bwa Dr. Michael Aviona, umuyahudi w'umuhanga mu bumenyi bw'ibisigaratongo, agaragaza ko muri iyo myaka ku butaka bwa Palestina byibuze 10% by'abari bahatuye bahasigaye ari bo barabayisiraheli bonyine. Tugaruke nanone kuri David Ben Gurion, we wakomeje gutura mu burasirazuba bwo hagati nyuma y'ahafashije abongereza kuyigarurira, aho yabanaga n'umuryango we, kuko mu myaka 3 yamaze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yanahuriye n'umuyahudikazi wari waravukiye mu Burusiya, Paul Munweis. Bashyingiranwa mu 1917, babyarana abana 3 harimo abakobwa 2, Gwera Ben Eliezer na Rena Naleshem, ndetse hakiyongeraho n'umuhungu wabo Amos wanaje kuba umuyobozi mukuru wungirije w'igipolisi cya Isiraheli. Gurion nyuma yo gufasha abongereza ntibyari bimuhagije, kuko yakomeje gushaka uburyo bwose none n'abayahudi bakwigenga, akomeza ibikorwa bya politike ndetse ashakisha inzira zose zishoboka ngo abayahudi bashinge leta yabo kugira ngo bikemure burundu ibibazo by'abayahudi barimo bahura nabyo ahatandukanye mu isi, by'umwihariko itotezwa bakorerwaga mu Burayi mu kiswe antisemitisme na antijudaisme. Hagati y'imyaka y'1919 ndetse n'1948 yakomeje ibikorwa bya politike na diplomasi ngo arebe ko yakumvwa n'amahanga, akabona ubutaka tuzaho ishyanga ry'abayahudi. Ariko mu makenga ye menshi akanaca ku ruhande ari mu bushobozi mu mirwanire, kuko yarazi neza ko ikiguzi cyose bagitanga, haba no kumena amaraso. Aka kazi kose yagakoze atuye mu mujyi wa Tel Aviv hafi y'inyanja ya Mediterane, ubu ni muri Isiraheli. Inzu yari atuyemo muri uyu mujyi yanahinduye inzu ndangamurage, aho yahawe izina rigira riti inzu ya Ben Gurion. Mu gitabo Ben Gurion, A Political Life, cyanditswe na Shimon Peres afatanyije na David Lando. Peres wanabaye perezida na minisitiri w'intebe wa Isiraheli, agaragaza David Ben Gurion nk'umuntu wari uzi gufata ibyemezo kandi akareba kure. Shimon Peres ati, ibyemezo yafashe mu bihe bikomeye by'amateka ya Isiraheli nibyo byatumye leta y'abayahudi ishobora gushingwa. Kuva mu 1939 intambara ya kabiri y'isi gitangira kugeza irangiye, abayahudi bari burayi cyane cyane mu Budage bakorewe jenoside n'abanazi ngo babasibe ku ikarita y'isi. Bituma umubare munini w'abayahudi bahunga bagana mu burasirazuba bwo hagati, ku buryo abasaga 15,000 bahageraga buri mwaka. Uku kwiyongera kw'impunzi z'abayahudi mu burasirazuba bwo hagati byataye Ben Gurion gukaza umurego ngo bakunde babone igihugu bigengaho byihuse. Nibwo hatangiye gutekerezwa no muri UN ubutaka bahabwa, ku ikubitiro hatekerezwaga Madagascar cyangwa se Kenya, yewe na Uganda yaje gukomozwaho hamwe na Palestine. Gusa David Ben Gurion wari warihebeye ubutaka bw'isezerano ntiyari kuvirira Kanahani, akomera cyane kuri Palestine. Ni ibintu yarazi neza ko abarabu cyane cyane abanyapalestine batari kwakira abayahudi mu mahoro, ahita atangira gutegura intambara mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane, haba abanyamerika ndetse n'ubwongereza yari yarafashije, bose nta numwe wigeze ubikeka. Ashishikariza abayahudi by'umwihariko urubyiruko kwinjira mu ngabo z'abongereza, bitewe nuko yarakeneye ko abayahudi bazaba bafite abasirikare bakenewe kandi bafite ubushobozi bwo kubasha kurwana urugamba. Yahise anafata icyemezo gikomeye cyo gucyura abayahudi mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Wahagarariwe n'ingwara avoma. Mu byibuke neza, abongereza bari muri NATO ndetse kugeza na n'ubu ni ibihugu bitanu bivuga rikijyana muri UN, umuryango w'abibumbye. Icyo gihe 10% ry'abayahudi bari batuye mu burasirazuba bwo hagati barabakorera bushake mu ngabo z'abongereza. Byashyize kera haragera, maze mu kwezi kwa Nzeri mu 1947 guverinoma y'abongereza ifata icyemezo cy'uko yari igiye guhagarika ubukoloni ndetse igaha ubwigenge agace ko mu burasirazuba bwo hagati. Ni nako muri uyu murongo ku itariki ya 29 Ugushyingo 1947 inteko rusange y'umuryango w'abibumbye yatoye umwanzuro w'181 yari uwo guha abayahudi ubutaka. Nyuma y'ibiganiro bitari bike kandi bitanoroshye, Palestine byemezwa ko igomba kugabanywa mu kiswe United Nations Partition Plan for Palestine. Uyu mwanzuro ukimara kwemezwa n'umuryango w'abibumbye, abayahudi bawusamiye hejuru ariko abarabu birabashavuza cyane. Bahita banatangiza intambara yeruye yo gukumira umuyahudi wese ahava akagera ngo atibeshya ko yatura ku butaka bwa Palestine. Iyi ntambara yatangiye mu 1947 yamaze umwaka umwe wonyine. Abayahudi bari biteguye gukora igishoboka cyose ku kiguzi cyose byari bubasabe ngo babashe kugira igihugu cyabo bigengaho. N'ubundi byarangiye aba bayahudi bari bayobowe na Ben Gurion batsinze iyi ntambara, maze ku isa 10 z'umugoroba kuri 14 Gicurasi mu 1948 bwana David Gurion atangaza ubwigenge bwa leta ya Isiraheli ku murwa mukuru Tel Aviv,
hari imbere y'amasaha make cyane habura gato ngo abongereza bave mu burasirazuba bwo hagati ku mugaragaro, bikakumvisha neza urwego ubutasi bwabo no gucengera byari bigezeho, bwacyaye abongereza basigira ku gace ba nyirako. Abayahudi kuva uwo munsi barahirira kurindisha ubutaka bwabo umutwe n'isasu cyangwa ibuye byashaka bikanasaba ko igiti kirisha, ariko nta kongera kuva ku butaka bwabo na gato. Ubwo nibwo David Ben Gurion yahise ahinduka minisitiri w'intebe wa mbere wa Israel ndetse na minisitiri w'ingabo icyarimwe. Mu bya mbere yahise aheraho yari ukurema igisirikare gihuriweho kandi gikomeye cya leta ya Israel. IDF wakomeje kumva cyane nyivuga ni Israel Defense Force. Ahita ahuza abari bararwanye mu bisirikare by'ibihugu bitandukanye, by'umwihariko ababaye mu ngabo z'abongereza n'abaturk. Umwaka wakurikiyeho Mossad nayo iravuka ishinzwe ku bufatanye na Bwana Gurion, umugabo mugufi w'imvi ku mutwe ubaga afite icyizere cyinshi kimubona, umuyahudi wa nyawe, umuzayonist w'ukuri, David Ben Gurion, the national founder nk'uko abayahudi bakunze kukamwitirira. Nushakisha Ben Gurion ahariho hose kuri internet uzabona amafoto ye menshi ari kumwe n'abaperezida batandukanye aba Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka Harry Truman na John F Kennedy, perezida w'Ubufaransa General Charles de Gaulle n'abandi benshi batandukanye. Yari yihariye bitangaje. Kuva mu 1948 kugeza mu 1963 David Ben Gurion yatowe kenshi n'inteko ishinga amategeko y'abayahudi yitwa Knesset. Muri iyi myaka 15 yose havuyemo imyaka 2 yaciyemo yayobowe n'undi minisitiri w'intebe witwa Moshe Sharett, wayoboye kuva kuri 26 Mutarama 1954 kugeza ku ya 3 Gushyingo 1955. Yayoboye nyuma yaho Gurion yeguriye ku mpamvu ze bwite, ariko nanone nyuma yaho gato David Ben Gurion yongera kugaruka ku ntebe y'ubuyobozi. Hanyuma ku itariki ya 26 Kamena mu 1963 noneho biranga aregura burundu ashingiye ku mpamvu ze bwite nanone. Ariko buriya kenshi uzasesengure biragoye ko mu buyobozi umuntu yakegura ku mpamvu ze bwite nta kibyihishe inyuma. Izi mpamvu ze bwite yatangaga ni indwara yari mumereye nabi mu bwonko, ariko akomeza kubigira ibanga yanga kuyobora igihugu atameze neza. Mu myaka y'ubutegetsi bwe nka minisitiri w'intebe, David Ben Gurion ni byinshi yakoze by'intangarugero kandi mu bwitange budategereje igihembo kirenze gutura ku butaka n'igihugu bihariyeho. Mu byibanze harimo kubaka igisirikare cy'intarumikwa, kuko mbere y'ibindi byose abayahudi bari bakeneye umutekano kurusha ibindi byose, bitewe n'uko aho bacaga hose bari bazengurutswe n'abanzi, haba ku mipaka no mu mahanga, cyane cyane ibihugu by'Abarabu byari bikomeye muri kiriya gihe, birangajwe imbere na Syria na Misiri. Ibi Gurion nta kindi yari kubikoraho nk'umucurabwenge na taktike zisumbuye, yahise ashakira igisirikare cya Israel ibikoresho by'ubwirinzi bihagije kandi bigezweho. Agena amahame ya politiki akomeye kandi akakaye ku buryo abayahudi bagira umubare munini w'igisirikare. Urugero nuko buri muntu wese wujuje imyaka 18 y'ubukure aba agomba kujya mu gisirikare agakorera igihugu nibura imyaka 3. Bisa nkaho uyu muco ari umwihariko mu bayahudi kuva na kera mbere y'amaza ya Nyagasani. Gurion yaremye igisirikare cya Israel aragikomeza, kiba kimwe muri bike bitinyitse ku isi, ku buryo gihora cyiteguye kurwana isaha n'isaha ko ari we wese wagishotora, dore ko 2020 yagisize ari cya 18 mu bisirikare bikomeye ku isi nk'uko urubuga Global Firepower rubigaragaza. Gurion kandi yubatse politike zishingiye ku bubanyi n'amahanga z'agatangaza, ku buryo Israel yahise igirana umubano ukomeye n'ibindi bihugu byari bisanzwe bikomeye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubwongereza, Ubufaransa n'ibindi bitandukanye. Cyahise kisanga mu ruhando rwa politike mpuzamahanga nkaho kitari igihugu gishya cyari kigishingwa. Mu buryo buzwi neza kandi bwumvikana, iki gihugu cya Israel cyashinzwe nyuma y'igihe gito cyane abayahudi bahonotse akaga gakomeye ka Holocaust mu Burayi. Rero yari ikintu cyangombwa cyane gukora ibishoboka byose ngo izo nzirakarengane zihabwe ubutabera kandi ku kigero kinini gishoboka biciye mu bubanyi n'amahanga. Yari iby'agaciro gukorana n'ibindi bihugu bitandukanye mu bufatanye bwa politike na diplomasi kugira ngo abanazi bakuru bari imbere mu gutegura no gushyira mu bikorwa Holocaust bajyanwe imbere y'ubutabera, ariko nanone hari hakenewe n'amakuru menshi mu buryo bwose bushoboka. Kuri Gurion we iki cyari ikintu toto. Mu gihe leta yashingwaga kubera ingano y'abanzi babo, leta ya Israel ntiyari kubaho idafite urwego rushakisha amakuru kandi rufite ububasha bw'agatangaza ntagereranywa. Mu matwi no mu bitekerezo byawe hahite hazamo Mossad. Ku bunararibonye no kureba kure kwa minisitiri w'intebe David Ben Gurion, urwego rw'ubutasi rwa Israel Mossad rwashinzwe tariki ya 13 Ukuboza 1949 ku ntego cyangwa se moto yayo igira iti uzajye gusembura intambara ufite inama z'ubuhanga, aho abajyanama benshi bateraniye haba hari amahoro. Ni amagambo yanditse muri Bibiliya mu gitabo cy'Imigani igice cya 24 umurongo wa 6. Gusa nyuma baje guhindura iyi moto, cyakoze ntibajya kure ya Bibiliya maze bashyiraho indi nayo igizwe n'amagambo aboneka mu gitabo cy'Imigani mu gice cya 11 umurongo wa 14, handitse ngo abayobozi b'abahanga batari abantu baragwa, ariko aho abajyanama bagwiriye haba hari amahoro. Uru rwego rwa Mossad rujyaho
Ben Gurion yifuzaga urwego rwagombaga guhuza amakuru yari kuzajya atangwa n'ubutasi bwa gisirikare, inzego z'umutekano imbere mu gihugu ndetse rugakorana n'inzego ziri mu mahanga mu gushaka amakuru yose ashoboka yashoboraga kuba yasubiza mu kaga Isiraheli n'abaturage bayo. Uru rwego rwahise ruhabwa Reverend Shiloh ngo ruyobore kuva mu 1949 kugeza mu 1953. Ari kumwe na Mossad, igisirikare gikomeye, politike ndetse na diplomasi y'ububanyi n'amahanga y'agatangaza, Ben Gurion yabashije guhindura Isiraheli yigira kimwe mu bihugu bikomeye by'ubukungu buhambaye, ikoranabuhanga mu buhinzi no mu bindi bitandukanye, kugeza bageze ku ikoranabuhanga rya nyuma ryo kurema ibisasu bya kirimbuzi by'ubumara karahabutaka. Ubwabyo nabyo iki ni igitekerezo bwite cyatangijwe na Bwana Gurion mu bucakura bwuje amanyanga ku makuru y'ibanga bibye abanyamerika mu kigo gishinzwe itunganywa n'icungwa ry'ibitwaro kirimbuzi. We yabonaga ari bwo buryo bwonyine Isiraheli yari bifite imbaraga n'ubushobozi bwo gushyira hasi abanzi bayo. Mu magambo ye yagaragazaga ko yari yo nzira yonyine yari gukoresha hakumirwa ko habaho indi Holocaust. Holocaust ni izina ryahawe jenoside yakorewe abayahudi mu Burayi, by'umwihariko mu Budage, bayikorewe n'abanazi ba Hitler. Ben Gurion yavuye mu biro bya Minisitiri bisigira Levi Eshkol mu 1963, ariko ni nyuma yo kuva kuri uyu mwanya yakomeje kugira uruhare muri politike ya Isiraheli. Nko mu 1965 ubwo leta ya Isiraheli yafataga icyemezo cyo gutangiza intambara y'iminsi 6, guerre de 6 jours, abayobozi bakuru b'ingabo za Isiraheli barimo umugaba mukuru w'ingabo General Yitzhak Rabin na Minisitiri w'ingabo Moshe Dayan bose baje kureba muzehe David Ben Gurion ngo abagira inama mu bunararibonye yari afite mu ntambara nk'izi ngizi, kuko yari yarazirwanye kenshi kandi henshi. Iyi ni intambara David Gurion ubwe yarashyigikiye cyane kubera ko yarimo yigarurira ibice byinshi yahoze yifuza komeka kuri Isiraheli, birimo imisozi miremire ya Golan mu majyaruguru ashyira uburasirazuba bwa Isiraheli, intara za West Bank na Gaza n'utundi duce dutandukanye nka Yerusalemu. Nyuma y'iyi ntambara muzehe David Ben Gurion yahagaritse burundu ibikorwa bya politike mu 1970 ajya kwiturira mu rugo rwe rwari mu gace ka Kibbutz, ari nahaza kugwa kuko ku itariki ya 18 mu kwezi k'Ugushyingo 1973, nyuma y'intambara ya Yom Kippur, David Ben Gurion yazahajwe n'indwara yamuteraga kuvirirana imbere mu bwonko, maze ajyanwa mu bitaro bya Shiba Medical Center mu gace ka Tel HaShomer Hamagan gaherereye mu majyepfo y'iki gihugu, ariko akomeza kuremba maze ku itariki ya 23 muri uko kwezi nyine David Ben Gurion aratabaruka. Imihango yo kumusezera yari akataraboneka, dore ko isanduku ye yamaze amasaha atari make mu ngoro y'inteko ishinga amategeko izwi nka Knesset ya Isiraheli. Ku itariki ya 1 Ukuboza mu 1973 nibwo isanduku ye yazanywe mu nteko ishinga amategeko, asezerwaho bwa nyuma mbere yo kurizwa indege ya kajugujugu, akajyanwa gushyingurwa mu gace ka Sde-Boker hafi y'aho umugore we Paula yari ashyinguwe mu kibanza cyiswe Midrashet Ben Gurion, ni mu butayu bwa Negev mu majyepfo ya Isiraheli. Ahanini urupfu n'indwara ye nubwo byagizwe ubwiru cyane ntibivugweho, ariko byatewe nuko yahoraga ahangayitse akora ubutitsa mu migambi y'ibanga, nko mu ruhererekane rw'ibikorwa by'ibanga abayahudi bakoze mu rwego rwo guhorera bagenzi babo bazize Holocaust, no gusembura abaturanyi ngo babe bakwagura ubutaka bafata Yerusalemu, n'ibindi byari gutuma abanyayisiraheli bakunda bagatura batengamaye. Ariko biza kugira udubi ubwo umufasha we yitabye Imana bikamugora kubyakira, uburwayi burakura cyane. Ubudahangarwa bw'uyu mugabo ndetse n'icyubahiro cye ni ikimenyetso cy'amateka ahambaye kandi afite umwanya wihariye muri Isiraheli. Ubwe izina rye David Ben Gurion ryitiriwe ibikorwa remezo bitandukanye, nk'ikibuga kinini cy'indege kiri Tel Aviv cyitwa Ben Gurion International Airport. Kaminuza imwe mu zikomeye muri Isiraheli nayo yaramwitiriwe, ni yitwa Ben Gurion University of the Negev. Si ibi byonyine kuko ku kigero kinini amashuri, imihanda, amavuriro ndetse n'ibindi byinshi byahawe izina rye, ku buryo kuri banki nkuru ya Isiraheli hari ikibumbano cye gikoze muri zahabu. David Ben Gurion, umugabo wakoze byinshi mu gutangiza no gushinga leta ya Isiraheli, agakora politiki igihe kirekire gishoboka. Mu myaka 84 yamaze ku isi, akaba umwe mu bantu 100 bagarutsweho kuruta abandi mu kinyejana cya 20. Si kubusa izina rye rigaragara kuri uru rutonde, nkuko nakomeje kubikubwira, si buri wese warwana ku giti cye kugeza amahanga mwumvise akamuha ubutaka n'igihugu gishyashya. Ibi byaherukaga gukorwa n'abanyaburayi biga abanyafrika. Ubigiheruka kuvuka mu buryo bujya gusa n'ubu ngubu ni Sudani y'Amajyepfo. Ariko bikanaguha ishusho y'uburyo ubutaka ari ikintu cy'agaciro gakomeye cyahagurutse abavukijwe uburenganzira kuri bwo, bakaba banaburwanira kugeza amaraso amenetse. Bityo mu byo uzakora byose kubuza umuntu uburenganzira ku butaka bwe, amaherezo birangira kwigaranzuye, kuko ni kimwe mu burenganzira bw'ibanze afite atakaba yabuzwa hepfo na ruguru. Ikindi, mu gihe urwanira icyo wizera neza, nta kabuza urashyira ukakigeraho. Ben Gurion twagarutseho uyu munsi ni urugero rwiza rwabiguhamiriza. Ariko se nibaza, ni ngombwa ko byahora bigerwaho hamenetse amaraso nk'ay'Abanyapalestina kimeneka kugeza na n'ubu,
rimwe na rimwe hatabuzemo inzirakarengane? Ese koko imbunda irusha diplomasi kurangurura ijwi ngo humvikane igiharanirwa? Nari Romeo Thierry ya Rwema, iyi ni Intsinzi TV. Wakunze ibiganiro byacu wakanda subscribe bikakugeraho umunsi ku wundi. Christian Bizimana yakoze cyane, naho ubutaha.